teraniye imbere y'ubwiza bwawe icyo tugusabye uduwe kumwuka wawe yuhu n'isezerano yacu n'abana bacu nitwa Albert Niyonsaba ndi umuhanzi uririmba indirimbo zihimbaza Imana muri iki gihe twitegura kwizihiza Noheli mbifurije ku mwami Yesu yavukira mu mitima yanyu kandi akagumamo hanyuma mboneraho no kubifuriza muri rusange umwaka mushya muhire uwiteka baho umugisha turabakunda cyane.